ubene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiriza ubusa. Abigishwa baramanutse bajya gusengera umuntu urwaye igicuri, urwaye n'abadayimoni bo kutavuga. Bagezeyo kubera basanzwe biyizeye yuko bakoreshwa imirimo n'ibitangaza, kubera biyizeye imbaraga zibarimo, kubera biyizeye yuko bakomeye, ngo bahageze basenze umuntu ngo yanga gukira. Shuti bakunzi ba televiziyo Pray and Face TV, twongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana bane namwe, abari mu bihugu bitandukanye, bari ku isi hose, muri inshuti zacu z'akadasohoka badukurikirana ku munsi ku wundi. Uyu munsi rero twabazaniye umutumirwa mukunda cyane. Jyewe ubazaniye umutumirwa banyita Joy Murenzi, kandi ni ukuri turabakunda. Abatwumva, abadukurikira umunsi ku wundi, tubifurije umugisha. Rero umukozi w'Imana twabazaniye ni umukozi musanzwe muzi, umukozi w'Imana, Imana ikoresheje iby'ubutwari, umuhanuzi w'Imana. Uyu munsi rero agiye kubagezaho ijambo. Pastor Rick, turakwakiriye. Amen. Mana yacu, turagushimiye kuri Imana, habwa icyubahiro kuri umukozi w'umuhanga. Uravuga bikaba, wategeka bigakomera, izina ryawe ni ryamamare, izina ryawe ni ishyirwe hejuru. Tugiye kuganira ku ijambo ryawe, nyemerera ijambo ryawe, Uwiteka Imana rishorere imizi mu ruba ryumva. Kandi uhe umugisha buri muntu wese ubasha gukurikira ijambo ryawe, uhe umugisha buri muntu wese ushaka kwiyungura ubumenyi. Uyu munsi uba umunsi w'umugisha, mu izina rya Yesu Kristo yita imbaraga n'ubutware, turagushimiye. Amen. Turabashuje mwese abadukurikiye, turabakunda kandi turabishimiye. Ni Pastor Eric wasuhuza. Imana iduhane umugisha. Iyi ni Pray and Face TV, ni urubuga runyuraho ijambo ry'Imana. Imana yashatse ko iki gihe nk'iki ngiki abantu b'Imana babasha kumenya, babasha kunguka, babasha kugira icyo bamenya. Dushuhuje abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, dushuhuje abari mu Rwanda, dushuhuje abari muri Afurika. Mwese Imana ibaha umugisha, n'abari ku mugabane w'Uburayi turabaramukije. Yesu abaha umugisha, turabakunda cyane muri inshuti z'akadasohoka. Mwibuke ko iyo tunyujeho ikiganiro, inkunga yawe tugusaba nta yindi ni ugukora hariya h'umutuku, ugakanda kuri subscribe, ugashyaringira abandi bantu nabo bakabasha kumenya ubu butumwa, bukabasha kubageraho. Uwiteka azajya guha umugisha. Imana ibaha umugisha. Tujye kuganira ku ijambo ry'Imana. Inkingi esheshatu zigize umukristo. Umuntu umukristo udafite inkingi, uwo ngo ndumva yagwa. Kuko inzu iyo ifite inkingi ibasha gukomera, inzu iyo ifite inkingi ibasha kurama, inzu iyo ifite inkingi, inkingi ku nzu, iyo umuntu avuze inkingi ku nzu aba ari ikintu gikomeye. Rero tugiye kuvuga inkingi esheshatu zigize umukristo. Inkingi ya mbere tugiye guheraho, ariyo tugiye gufatira umwanya tukanza tukayivugaho gakeya, ni inkingi yo gufata icyemezo. Umukristo ubundi agomba kuba ari umuntu ufata icyemezo. Umukristo agomba kuba ari umuntu icyemezo cye kikaba ari icyemezo cyiza kandi kinogeye Imana. Turareba ibyanditswe byera, turebe icyo gufata icyemezo bivuze. Mugaragu w'Imana Yobu mu bice 19 guhera ku murongo wa 25 haravuze ngo, ariko njyewe ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi ko amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubura nzareba Imana mfite umubiri, nzayireba ubwanjye. Yobu inshuti ze zitangiye kumubwira kwihakana Imana, zitangiye kumwereka ko Imana ye ntakimumariye, zitangiye kumwereka ko Imana ye yagize ikibazo, zitangiye kumwereka ko Imana ye ntacyo ntakimufashije mu biharimo. Ariko kuko yafashe icyemezo cyo kumaramariza gukorera Imana, mwibuke ubwo Satani yamusabaga akamusaba kuwiteka ubwo yazereraga mu isi yo bari mu iterano mu bice bibiri, ngo Satani ngo Imana yabajije Satani ngo, mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, ngo undi aramubwira ati rwose namubonye navuye kuzerera isi no kuyitambagiramo, impamvu afite biriya byose nuko wamuhaye biriya byose, niyo mpamvu aguwe neza, niyo mpamvu ameze neza. Yabuzwa n'iki kukuvuga, yabuzwa n'iki kukurama? Ariko kuko Yobu yari yarafashe icyemezo cyo gukorera Imana, yari yarafashe icyemezo cyo gushaka Imana, yari yarafashe icyemezo cyo kubana n'Imana, ikintu cyose aho cyari kuva hose ntabwo cyari kumukura ku Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma igihe kigeze ngo aza kurwara, agera kurararemba, ayo makuru murayazi. Ariko uko agenda aremba, uko agenda arwara, uko agenda arushaho kuba nabi,
icyemezo cye ntiyakivaho ntiyagitezukaho akomera ku nshingano zo kuba umukristo iyo nkingi yo gufata icyemezo mu Kristo urasabwa kubana nayo urasabwa kubana nayo urasabwa kubana nayo kuko nudafata icyemezo ngo ukorere Imana ibigusha byose bizaza ikije cyose kizajya kigukura mu mwanya w'Imana ikije cyose kizajya kigukura kumana kuki uzahura nibikugerageza kuko utafashe icyemezo cyo gukurikira Imana ejo uzahura n'abapfumu kuko wafashe icyemezo wafashe icyemezo cyo gukurikira Imana utagifashe kitakurimo ejo uhita ukurikira abapfumu ejo uhure n'abagutekaho umutwe ubura bakurikiye fata icyemezo cyo gukorera Imana aravuze ngo nzi neza yuko umucunguzi wanjye ariho nzi neza ko umucunguzi wanjye ashobora byose inshuti ze ziramubwiye ati ariko ihakana Imana yawe yihakane wipfire n'ubundi dore nta yihari nta yiriho nta kikumari ariko we kuko azi neza ko umucunguzi wariwe arabizi neza yuko uruhurwe n'urumara kubora umucunguzi azareba Imana kandi akayirebesha amaso ye inshuti mukundwa fata icyemezo cyo gukorera Imana fata icyemezo cyo gukurikira Imana nukurikira Imana Imana yo mu ijuru uzayibona iyo ni inkingi ya mbere umukristo akwiye kuba afite inkingi ya mbere umukristo akwiye kubana akuba abana nayo inkingi ya kabiri niyo kubatizwa Imana ishimwe no kubatizwa mu mazi menshi niyo kubatizwa mu mazi menshi Yesu Kristo mu bice bitatu by'igitabo cya Matayo umurongo wa 13 ngo asanga Yohana kuri Yorodani arangije aramubwira ngo mbatiza ibice bitatu bya Matayo umurongo wa 13 ngo mbatiza Yohana ngo ashaka kubyanga ariko ngo aramubwira ngo bikore kugira ngo gukiranu usohoze gukiranuka kose urumva ko umubatizo uguhuza n'Imana umubatizo utuma ugirirwa icyizere n'itorero umubatizo utuma ugukura hasuka kuzamura hejuru umubatizo utuma hari uhabwa inshingano umubatizo utuma ukomera umubatizo utuma ugera kure Yesu Kristo abatizwa mu mazi menshi mu Kristo utarabatizwa mu mazi menshi urasabwa kubatiza kugira ngo ugire inkingi yo kuba umukristo uhamye gomba kubatizwa mu mazi menshi Yohana sanga Yesu asanga Yohana aramubwira ngo mbatiza aremera arabatizwa Yohana aravuga ashaka kubyanga ariko Yesu aramubwira ngo bikore kugira ngo usohoze gukiranuka kose nawe icyo usabwa urasabwa kubatizwa urasabwa kwemera ukabatizwa kugira ngo gukiranuka kose gusohore ushobora gusanga impamvu uri muraca muri ibyo ushobora gusanga impamvu uri kunywa muri ibyo bikoroye ari umubatizo ubura emera ubatizwe mu mazi menshi emera ubatizwe numara kubatizwa uwiteka azahindura amateka Yesu ubwo yamaraga kubatizwa ngo ijwi riva mu ijuru ngo rirangije rihamiririza Yesu riravuga ngo dore umwana wanjye nkunda kandi nishimira iyo wabatijwe Imana iguhamiririza imbere y'abantu Imana iguha kuvuga Imana iguha gushira amanga ugomba kugira inkingi umubatizo mu Kristo dukurikiye inkingi ya gatatu umukristo agomba kugira itorero abarizwamo hagomba kuba ari aho ngaho uyu munsi ndasengera aha ejo ngaha umukristo agomba kugira itorero abarizwamo akaba afite umubyeyi wo mu mwuka umurera akaba afite papa we akaba afite pasteur akavuga ati nge mfite pasteur undera mfite pasteur unyobora mfite pasteur unkunda mfite pasteur kuburyo ufite itorero ubarizwa ntabwo ugomba kubaho gusa nta torero ubarizwamo rihari ugomba kuba ufite itorero ubarizwamo turabisanga mu gice cya Yohana mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 10 umurongo wa 9 Yohana ibice 10 katuwasome naho turebe iki jambo ry'Imana ritubwira butumwa bwiza bwa Yohana ibice 10 umurongo wa 9 n'uwa 10 haratubwiye ko turahasoma avuze ngo ni ngerembo umuntu ninjira muri nge azakizwa ari azinjira asohoke kandi azabona urguri umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura ariko ngeweho nazanwe no kugiraho no kugira ngo zibone ubukingo urumva Kristo aravuze ngo umuntu ninjira muri ngewe ninjira muri Kristo naba muri Kristo urumva abakristo bafite aho babarizwa barabarizwa kuri Kristo
ariko se wa muri iki gihe urabarizwa hehe itorero ni ikintu gikomeye itorero ni umuryango itorero iyo upfuye riragushingura itorero iyo ushatse riragushingiza itorero iyo warwaye riragusura mu Kristo ugomba kugira itorero abantu benshi muri iki gihe bahisemo kuvuga ngo twabwe ngo tuzimenya ngo ibyo amatorero ntitubirimo ngo ibyo amatorero nupfa niho tuzabimenya yuko itorero ryari kenewe Kristo aravuze ngo je nta ngo jewe ngo nazanywe n'amahoro ngo ari kumujura ngo nta kindi kimuzana nukwica nukwiba nukurimbura rero satani niwe mujura nta kindi kizana satani satani ashaka kugusohora mu itorero satani ashaka kugukura mu byizerwa ubu abantu benshi baravuga ngo ngo itorero ntari niho niwe utariho itorero ryo rirahari itorero ni rya Kristo itorero muri amaraso ya Kristo itorero ntaho rizajya itorero cyahari umukristo akiri ku isi itorero naryo riracyafite ububasha riracyafite imbaraga riracyafite riracyafite ubwizerwa Kristo yize itorero cyakora igihe azagaruka azatwara itorero rye naho igihe ataraza gira hubarizwa azagira naha gusanga ugira adresi ureke kubikirara ureke kuzenguruka ureke kuzere gira itorero ubarizwamo umukristo agomba kugira itorero abarizwamo Imana ishimwe cyane. Hanyuma inkingi ya kane Imana ishimwe gusoma ijambo ry'Imana. Imana ishimwe gusoma ijambo ry'Imana. Abakristo ntimusoma ijambo ry'Imana. Hari ijambo nasomye mu gitabo cya Esteri ku bice bitandatu murongo wa mbere. Ngo iryo joro umwami ngo aburi bitotsi. Ngo abumbura igitabo. Ngo arasoma. Ngo asanga byaranditswe ko Mordekayi ari we wamuburiye. Igihe yaragiye kwicwa. Aramuburi urumva kubumbura igitabo hari amakuru umwami Asuwerusi agiye kumenya hari amakuru agiye kumva iyo warambuye ijambo ry'Imana iyo wasomye bibiliya hari andi makuru hari ubundi bumenyi hari ukundi wunguka hari ubundi bwenge ugira hari izindi mbaraga hari ukundi guhishurirwa soma bibiliya ibiguca intege nibiza bizasanga hari fondasiyo bubatse yo gusoma nihagira icyiza kiguca intege kizasanga hari cyanditswe ufite kivuguruza kimwe wahawe nihagira icyanditswe kiza kishaka kugukura mu byizerwa kizasanga hari kindi cyanditswe ufite iga gusoma wisomerwa iga kwisomera bibiliya iga gusoma ijambo ry'Imana iga kubana na bibiliya ibibiliya ibe muri wowe iga kubana na bibiliya ngo umwami arasoma ese iyo umwami ataza gusoma kweba yuda bari batanzwe mubanzi babisira mubanzi babo batanzwe kwa Hamani Hamani ashaka kubicisha avuga ngo nzaguha ibiguzi iyo badasoma iyo adasoma ijambo ry'Imana abayuda bari kwicwa ariko kuko asomye abayuda bagiye kubona ubuzima iyo basomye ijambo ry'Imana hari cyumenya hari hishurirwa ugira hari ubundi bwenge hari ubundi bumenyi hari ubundi buhanga hari izindi ntambwe utera mu byuru rugendo rw'urugana mu ijuru ibiguca intege nibiza bizasanga hari umusingi wo gusoma ijambo ry'Imana Imana ishimwe hanyuma inkingi ya gatanu umukristo agomba kugira ni ugusenga ubudasiba Imana ishimwe reka turebe mu gitabo cya Mariko ubutumwa bwiza bwa Mariko ibice 9 umurongo wa 29 ngo umunsi umwe ngo reka mpasome kugira ngo bigende neza Mariko ibice 9 umurongo waho wa 29 murahazi mwese ariko reka mwongere muhumve mwongere mwumve icyo hatubwira Imana ishimwe cyane haravuze ngo arabasubiza ati Benuwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Abigishwa baramanutse bajya gusengera umuntu urwaye igicuri urwaye n'abadayimoni bo kutavuga. Bagezeyo kubera basanzwe biyizeye yuko bakoreshwa imirimo n'ibitangaza. Kubera biyizeye imbaraga zibarimo. Kubera biyizeye yuko bakomeye ngo bahageze basenze umuntu ngo yanga gukira. Yesu Kristo ngo amanutse aje ngo papa w'uwo mwana aramubwira ati mfite umwana wanjye urwaye wanyura mu rugi wanjye uyu mwana yakira ngo agezeyo ngo arategeka abadayimoni bava muri wa mwana ngo arangije ngo afata ngo amacandwe ngo acira mu kanwa kwa ba mwana aramubwira ngo vuga ngo arangije umwana aravuga ngo aramwihererana amujyana ahantu batareba ariko ngo arangije ngo intumwa ziramubaza ngo twebwe ko twaherekare turwana n'uyu mudayimoni akaba yanze kuvamo byagenze gute arabasubiza ngo mwene uwo mudayimoni ntakurwamo n'ikindi
bikurwamo no gusenga Imana ishimwe ndavuga gusenga iyo basenze ugira ihishurirwa iyo basenze uramenywa iyo basenze uramenya iyo basenze uva mu bujiji iyo basenzwe iyo basenze ugera kure iyo basenze isengesho riragenda rigapfumura isengesho n'umuyaga mbabwiye ngo iyo basenze twebwe umuntu ajya gutelefona nimero ikayoba ariko iyo basenze isengesho riragenda rikagera kuma umuririmbyi waravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu ngo aragenda akagera kure cyane gusenga bituma isengesho rigera kure cyane rikagera ku mutima w'Imana rigakomanga ku rugi ngo hagakinguka gusenga bikingura ibihome gusenga bikingura ijuru gusenga bituma umuntu agera connection n'Imana mu Kristo aho uri hose urasabwa gusenga ibi bihe bigoye ibi bihe bikomeye birashaka kugira umwiherero n'Imana witwa gusenga gira inkingi yitwa gusenga nusenga uzakoreshwa iby'ubutware nusenga uzakomera nusenga uzarama nusenga uzagera kure nusenga uzaguka nusenga ibintu byose byari byarakingiranywe bizakinguka senga ongera imbaraga zo gusenga wicika intege senga Imana hamagara Imana inginga Imana senga ndagutoza gusenga mu izina rya Yesu ndagutongera gusenga senga nusenga imbaraga z'Imana zizaba muri wowe iyo umuntu yasenza neshicha iyo umuntu yasenza nesha abadayimoni iyo umuntu yasenze abantu bamwusuzugwa baramwumvira iyo umuntu yasenze inama z'abadayimoni ziratatana iyo umuntu yasenze ibakwanze barakugarukira iyo umuntu yasenze inshuti zikugarukaho iyo umuntu yasenze ahura n'igitangaza cy'Imana senga urasabwa gusenga Imana ishimwe hanyuma inkingi ya gatandatu igize umukristo ariyo yanyuma kwemerera mwuka wera kwemerera mwuka wera agakorera muri wowe mu Kristo wijya guhangana n'umwuka wera reka mwuka wera korere muri wowe reka mwuka wera abe muri wowe igihe intumwa zuzuraga umwuka wera mu bice mu gice cya mbere cy'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ngo intumwa zuzuye mwuka wera mu gice cya kabiri ikintu cyantangaje ngo batangiye kushyiraho ikinyoma intumwa babazibwira ngo mwasinze saa tatu mwasinze Petero ngo arahaguruka kuko yuzuye mwuka wera kuko mwuka wera ari muri we kuko mwuka wera akorera muri we kuko mwuka wera agendera muri we ngo arahaguruka aravuga ngo bagabo bene data iyi saha ya saa tatu iwanya aho mwebwe mujya musinda ntabwo byashoboka ko dusinda isaha ahubwo byanditswe n'umuhanuzi Yoweli yuko mu gihe kizaza abasore n'abakobwa bazahanura abagore bakarota bakuza n'abasaza bakarota rero ni igihe cyo kuzura umwuka wera hanyuma warangiza ukemera mwuka wera akagukoresha tujya tureba umwuka wera ategeka umuntu ngo kora iki yarangiza ntagikore ejo bikamubera ingaruka emera mwuka wera ukorera muri wowe agukoreshe wishaka gukoresha mwuka wera iyo wemereye mwuka wera ugera kure iyo wemereye mwuka wera urakomera iyo wemereye mwuka wera uraguka iyo mwuka wera gutegetse ugakora imana iguha umugisha emerera mwuka wera akuyobore umuntu mwuka wera akamubwira ngo tanga yarangiza akifata akumva ntashaka gutanga rimwe na rimwe bo baravuga ngo ni umutima nama oya ni mwuka wera emerera mwuka wera korere muri wowe Imana ishimwe ni wemerera mwuka wera agakora muri wowe ibintu byawe byose biraza kugenda neza hari abatubwira ngo mufite inyatsi impamvu mufite inyatsi nuko mwuka wera mwamwimye ijambo mwamwimye agaciro Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza turabakunda cyane kandi turabishimiye turabakunda turabashishikariza gukomeza gukurikira ubutumwa bwiza kuri Prayer and Fast TV ni Pastor Eric wabaganiriza ijambo ry'Imana reka dusoze dusenga Mana turagushimiye nyemereza inkingi esheshatu zikorere mu bana bawe abana bawe bagire gusenga abana bawe bemere mwuka wera korere muri bo abana bawe bagire ukuri abana bawe baba bana babiserwa abana bawe bagire itorero babarizwamo abana bawe baba bana bakomeye muri iki gihe gikomeye reka Yesu abantu bawe bongere baguke ndagushimiye ko umbishijire ijambo ribasha kumugeraho muri mukura kandi rigeraho ni mugeza imbaraga zawe n'ubuntu bwawe rishorere rigende rigeze ku bana bawe kandi abana bawe bagubwe neza abarwayi bakire abatabyara babyare abafite ibibazo bitandukanye bikemuke ku bwiza inkingi bagiye gusoma bagiye kumva kandi zikagera aho zibakura urakoze urakarama ishimwe n'ikuzo bibyawe mu izina rya Yesu amen